Karibu mugabo mwiza. Merci. Karibu. Merci. Ça va. Mukuruze. Neza. Urakoze kuza. Urakoze cyane. Nibuze handa makuru. Tumashima Imana. Tumeze neza. Nahiriye mu makuru si makuru si. Banyemo kwanza hangana na nyabanje guca ni. Mu mvumbo noza nyine cyuye. Natu turi ko ewa nizo bari meze neza. Ngaho bucecetse. Umvase. Mama yule mu gatanya ko. Ngo? Ugize mu kimimi? Bineye mu kwa rutegereje. Sumubanye se? Warasaze wa muzima. Ibitekerezo byawe biracuramye bite? Njye uramfata ukamindisha nkajya muri dushe nkakaraba nkagaruka hano nticara. Uje kunyereka ngo se niwe mugabo wawe? Kandi se umukobwa washaka se umubonye? Si nguyu. Uri muzima se? Umwana wagize ikihe kibazo? Ah, mvande kurasa mvana uyu mwana wawe iki? Njye mubabarira. Ngo iki? Nguyu umukwe wawe si nguyu? Ntukajye unyinisha kandi. Ukajye unyinisha? Ukajye unyinisha? Ukajye unyinisha? Ukajye unyinisha? Ukajye unyinisha? Mubaze se. Bre, ibyavuga ni ukuri. Ngo? Ibyavuga ni ko bimeze. Maya tugiye kubana. Ngo iki? Ushobora wenda kuba yabisobanuye cyangwa se utabyumvise neza. Maya tugiye kubana. Tugiye kubana, agiye kuza kuba iwanjye kugira ngo mwiteho nk'umubyeyi we. Urukundo ntamuhaye nk'umubyeyi, ndashaka kuba umuhungu we turi kumwe. Tukabana nkamwitaho. Igihe cyose cyashize ntamuhi iruhande cyangwa se ntamwitaho uko bigomba bigahinduka. Niyo mpamvu nyine nafashe umwanzuro ko mwibwiza akaza nyine tukabana mu nzu nkamwitaho nka se wamubyaye. Si ko mwarimu nshanganyikishije. Ahubwo nyine nshaka kubwira wenda sinzi kurya bisobanuyemo, nagira ngo nyine ngusabe nawe witegure ushaka uburyo wenda iyi nzu umuntu wayisigira nko mu minsi mike nawe uze kuza nyine tubane. Tube turi kumwe nyine nk'umugore wanjye nta kibazo, tube turi ahantu hamwe. Icyo kintu mbaga nakubwira nyine. Mwese kaho ngaho reka nta bihanga bibyahera mu nkoni. Nta n'isoni reka. Ngize ngo? Kimwahere. Niko bimeze. Niko bimeze. Tukagira. Tukaba turi kumwe twese. Umuryango. Umuryango. Ko muri kunshanganyikisha ibi nibiki? Mimi. Mimi. Niko bimeze. Mitegure tujyane mu rugo. Muri iyi minsi. Ibyo ntabwo byakunda. Iyo miganganyo mushaka kubaka rwose yarasenyutse kera muyireke. Ahubwo. Bigeze. Nyine ni ukwitegura nyine tukaba tugiye noneho mama nawe agashaka umuntu asiga muri iyi nzu noneho nawe akaza. Turi kumwe. Ni ibiki biri kujya mbere hano? Ni ukugenda. Tumuhaje mu buryo kwe, please. Noneho ndakwinginze ngwino. Ufite ikihe kibazo? Ufite ikihe kibazo kirimo gutuma nkubwira ngo ngwino mu buriri ukanga? Si wowe wamumpamagaye? Sister wawe nawe aravuze ati mbahaye rugari, yisohokeye yagiye. Ahubwo ari ikindi kintu umaze kubona, sister wawe ni uguha ibyana. Umva nta musaza nta na mushiki. Hariya ni mushiki irimo. Burasi uguhereza amapasi. Umva mwebwe ijuru muzaryumva mutangaza. Basi ngwino mu buriri. Umva jya muri nawe kamubwire. Uzi n'ikindi? Ndabihaze ndabirambiye kuhora ndimo kwinginga. Kuki wamamagaye muri iyi nzu? Wamamagaye ngo nze gukora iki? Kuki wamamagaye? Njyewe urumva ndakantu k'akagore uhamagara igihe ushakiye ukaza ukicaza mu buriri ndabigena rero nkwinginga wowe James nkwinginga. Kuki wamamagaye? Reka shari ntabwo ntuje. Ntabwo utuje? Hanyuma wamamagariye iki nimba udatuje? Njye se ndi muganga naje kukuvura. Uzi ko noneho bigeze ubu bimaze no kuniriza semi nabihaze nabirambiwe. Uzi ko nagufashe mama wajya ngo uri umwana winginga. James. Nundi munsi, ntuzongere kumpamagara umbwire ubuntu bw'ubucucu bw'ubugoryi. Urandeba se iki? Reba igihe nari muri salo, ngeze mu cyumba, uje kunyicara iruhande.
So akana twazashaka nda mutu. Binde wowe nande? Je mu nundi munsi. Ntuzongi kunzana ubwo bugo ry'ikintu bucucu. Uranyumva neza? Uyu nibwira utampaye message ngubwira ibazo ufite n'ubu nkongere kumvugisha. Usibe nimeho yanjye. Ntago ndubukobwa mu byo kuze nirwa umuntu. Ningenge umuhungu. Usko ambonye amatwi. Uskwa jangu ni njiyo kuchene wena kunyene yu. Iyo anje. Je mufitabandi wa umbu na jangu. Hani njiyo kuchu. Lero ni imba umba. Aruko uza tukajamuri ya michino. Muzo njiyo kunza na muru ugori jino mkuchuga. Sifine. Oya na kumana honji. Jamu buriri. Jamu si jamu buriri. Jamu buriri. Na honji. Na honjamu. Kunguchi. Awanyamo shirimba bari ibintu dushaka ndo tuzabikorera. Ariko noneho narumbi. Imbwa zanze inyama. Ngungu ki? Cyo. Nemeki nayo bari. Nanye kaho njye. Uzinda narara. Kintu kiri sister gateke byinshi. Simaga nambaro gata. Ini tanya nak punya ini cerita utara. Aku ini. Shuna wenja. Wenda, Maya bisa mana? Ini apa yang kau sendiri buat? Nabi, kau sahun di hari cewa wenda, nak kundi. Kau syahuk ada siri perisa di kau wenda di bumbuye. Ini nak risau. Kalau tak tahu esok polis, ni nanya juga orang itu guru yang buang mereka tu kalau esok. Aku tahu guru biji. Tahu guru biji. Rumba, wenda. Simbi zain dokum Maya wenda di kubi fata. Kalau pasal ni aku kalau esok polis, ni ne. Gutungure. Omong tu masih itu tahu nana. Oya ni jizin bono mengani wenda kita kumana. Haraga seripisa ni nate gue ini biji uzeku jirango tukishima ni nini humuri jirango. Hariko amseru inda kubime ni nini hari daringa ni nini tuyugu bite gula nubu ndi nago watu vumbu enezi jana kuyesha na hariko tuliku mvakuri inshuro tukose tuhayu mganye na tukabite gula neza tukabino za nini nago ratu vumbu la ni mdia kama ubizu kulisheli nago sinzuri ya nariko guiramu. Ariko ndi kumva nyina wadukanye twaganira nyine kugira ngo bitaragenze gusa nyine bigendeze tukoresha surprise nyine tukoreka mu muryango mushya sibyo sheri ukwemva ageza aho ngaho kamba aho mwanya komeze mu pange nta kibazo Maya waretse ibintu uko mu byukuri wadufungiye ku muryango. Lama juga istirahat sekolah begitu je. Aku sedih macam orang sekolah. Wang aku balik bahasa bibin. Untuk pasang kusabik cina cina. Indah kuingin zaman balik. Ibu jadi kumpul kusitu aja indah muruku. Aku kumpul kusabik jam asal. Kumpul bahasa aku balik tegui. Amasa hari ini. Mimi. Indah kuingin zaman Mimi Maya menganak lagi. Mama sehari ini. Ibu cari aku. Indah ibu jadi. Bapa dan mama sehari anda ini. Nanti nak aku nak aku muzik, nanti aku irukan. Irukan sekarang ni bicara, kamu orang irukan. Uzina apa orang irukan sekurangnya? Uzina apa orang irukan? Enak cerit. Aku suhu ambari bici, atau yang jauh ambari mesti ni cerah. Cek. Ini bahasa aku. Mbak Mbak Mbak. Dah aku senyum sama sahri aku. Sibyo. Mbak Mbak Mbak. Datu jende. Nanti di sini cakap aku. Mimi tu lagi indah pe. Aku mau rumah sahri aku. Oh ya, naga besok. Naga masa tu. Omong kamu kari, kau jauh kau cakap manusia. Ini Mbak Mbak. Hari ini aku tegur. Ibyo ziri gutegura kugira ngo tubane nabi. Ubu andi bwawe. Ibyo uri gutegura nabindi. Guteka amatwe bwawe. Ubuhe mu bwawe. Wagiye umenya kundi so. Aha mbabarira. So biki. Wowe. Umbyara. Bumbwe sheri tugende. Cyasubira iki? Ibese kuri cyari wanjye. Cyangwa umushaka ko mbivuga gabyo.
Mami reka nkubwire. Ikibazo cyawe nyine nacyumvise. Gusa kugira ngo nkubikire ibanga ngufashe, nawe rero gusaba kumfasha. Ngenda kumva. Nyine mfite prof wanzengereje. Wanzengereje nyine natsinzwe isomo. Isomo ryaramfashe. Kandi papa urabizi ko ubwashize ari amafaranga nigeze kumusaba natsinzwe isomo. Ntabwo nakongera kuyamusaba yanyica niko yambwiye. Rero prof nawe kugira ngo amereze amanota ari kuvuga ko tugomba kuryamana. Ndikumva. Rero ndi kugira ngo azaze hano tumubwire ko ino ari apartment. Aze tujyane mu cyumba. Tukiyaza uhite udufatira mu cyuho. Ufate n'amafoto n'amavideo. Sibyo? Wangize umubwire ati kugira ngo rero amereze amanota. Umubwire ati ibi bintu ndabishyira hanze. Nyine amereze amanota, nanjye ndagusezeranya ko nzakubikira ibanga ibyo bintu n'ubinkorera. Uwo guha amanota mubikira ibanga? Njyewe nkubikira ibanga, nawe umfashe gutyo. Profe naza hano, uzaze uhite utugwaho. Tuvuge ati umwana wanjye, umwana wanjye. Utwo tuntu ni toto. Biroroshye cyane rwose ibyo nabigufasha. Ariko si ikindi. Kuko ubwo wanyibwiriye ko igacuma k'amagambo nta banga ugira. Ngiye kugufasha nagufasha. Ariko si nkufashije ugasubira inyuma ngewe ntumfashe. Kumfasha bikakunanira. Sha nyine wenda icyo ni ikibazo ko nanjye ndabizi neza nyine ko kubika ibanga ari ikibazo. None ubwo icyizere ni ikihe? Nagufasha nshingiye kuki? Rero umva nkubwire umuti. Ubwo ngubwo kugira ntabivuga. Wazajya unyingirana mu cyumba ntunshyire ahabona. Nanjye nkabiceceka kuko nyine mpuye n'umuntu nabivuga. Nawe urabizi nyine sinakwirangira nabivuga. Aho kunyingiranye mu cyumba. Sinzajya ngira umuntu n'umwe tubonana nukuri naribika. Nukuri. Kandi byabaye ibyo twaba dufashishanyije. Sibyo. Ubwo umuntu wananiye ariko nyine nagerageza. Kutabyemera uri ishyano. Shu ntahumbya. Sibyo ugomba wari ugataka ku by'umunsi. Nyine ntabwo nshaka kubikora. Ugataha nyine tukaza kuvugana. Hey! Ariko reka nkubwire James. Mu mutwe wawe uratekereza neza. Urebye neza urabona nta kibazo ufite mu mutwe. Hari iburo ryo mu mutwe wawe ryaba ryafungutse. Hanyuma wamamagariye iki muri iyi nzu? Kubera iki wamamagaye? Wamamagariraga iki? Umva. Iki umbwira iki? Ese tuzamusobanura. Umbwira iki nyine? Wamamagaye utabizi? Ufite ikihe kibazo? Ok, ngaho mbwira. Ufite ikihe kibazo? Nishiri, nari nabyo bajyana nawe bagiye kukubwira impamvu ubona ameze gutya. Ok, ngaho mbwira, muteze amatwi. Mu minsi ishize hari ahantu agiye gusengera, mbashira umuhanuzi aramanurira. Arambwira ati wa musore we, uzaramuka wongeye gusambana utarakora ubukwe. Uzakubitwa n'inkuba yambaye ubusa ku manywa y'ihangu. Sheri, nari nabyo bagiye nibwo bwoba ubona rwose. Ubu muri iyi minsi ntabwo ibintu byo kubikora pe. Seka nkubwire ni ukuri ko Imana uri ikigo rye ntarabona mu isi no mu ijuru. Nshira ushaka ko mpfa niyahuye. Ahubwo se ahubwo wapfuye uhagaze. Urabona wowe wirebye urabona utapfuye uhagaze. Wewe wirebye urabona uri muzima. Waba wabyutse ukabanza ukireba. Hanyuma ubwo bworyi bwose ko wari ubuzi wamamagara iki? Ngizwe wamamagara iki James? Ngo ngo iki? Ariko urabona reba igihe watekeye imitwe. Mfite ikibazo ndaje ndakubwira reka tuzabikora ejo. Hanyuma ubu nibwo wibutse yuko uwo muhanuzi yaguhanuriye. James ufite ikihe kibazo? Urwaye sida ufite ikihe kibazo? Windeba gutya rwawe wanayirwara wowe James sinzi. Maraya butwi. Nuba wanabonye na sister wawe akantu. Urimo kumbwira ko sister wawe yaje akansanga mu gitanda yarangiza mubikukurire ngo bakuvure. Namubonye nawe urega namubonye uriye niwe gusanira abagore ahubwo noneho iyi nzu yabaye roge.
ahubwo mbwira hari undi mugore ugiye kuza muri iyi nzu ukaba udashaka ko ahansanga mbimenye ko nkuzi ubundi ibyo bintu byose kwanabimbwiraga bafite icyo kibazo ndagusobanurira ntunyumve unsobanurire iki umuhanuzi yarambwiye yambwiye tuzatusha wongeye kugira gutya inkubi zahita igukubitira ku musozi nose ko mbona wagira ngo yagukubise wowe ahubwo nana gukubise ubwenge bwe ntiburi nose urabona ubwenge bwe buri ku gihe ya jamu shaka ikindi sinyo nakubwiye ngo nahunge njye magnet nahunge ntabwo ubwo bukore ryo wabunza nawe ntabwo ugenda ntahonjya ntahonjya urankuriki se ntahonjya nakubwiye ngo iyi nzu noneho si wumva ukuntu nimo niyo twabikora noneho nta n'ubwo dutanga ntabwo niyo kuvuga wasaze wasaze ariko se reka mbanze nkubwize ukuri maya ko ngusabye imbabazi kandi nitwa mimi ibya maya byawe ngo wanyise ntabwo mbashaka no kubyumva maya maya ibyo yewe ariko niryo zina ndakwiza ukiri muto nyita mimi niryo niyitwa ibya maya ibya naya ok nta kibazo it's ok it's ok nta kibazo mimi ndakwinginze kuri iyi nshuro ndakwinginze cimoni zamba pe ndakwinginze ndagusabye mbabare ibintu mama watabimenya sinshaka kubimenya mbabarira ndakwinginze none se ntabwo tubana ibyo nshaka kumenya turabana ariko nta mwanya basi mbitegure uri gupanga nyine ububandi bwawe ndabizi ubuhe bubandi se basi ndakwinginze mama sahane ntabwo bishoboka ayo masaha yawe niba ugiye kwica abantu niba ugiye kuzana abandi bakobwa ariko se wavuze gakeya masa nta bandi bantu ngiye kuzana ni ukubitegura mimi ni ukubitegura urabizi neza ko mfite umugore yamaze nkanjye ndi umugore wawe erega ndi inonda ntwite n'amateka yanjye ndabyumva rwose mimi ndabyumva rwose ndi kubyumva ni no kukumva rwose ibyo uvuga bifite n'ishingiro uba waranyumvisha cyagiye wa munsi umfata uri ku bugome bwawe gusa n'ubuhehesi bubi wifuza abana bakiri bato kiriya gihe uba warandetse wambaye ugacisha bugufi ndabyemera rwose pe ndabyemera ndi munsi y'ibirenge byawe ndabyemera ndemera n'ikosa kandi ndanakosheje mbabarira kuri iyi nshuro mbanze nkemura ikibazo ngikure mu nzira ubundi uze bidagadure nta kibazo mbabarira ndakwinginze hari inzira nyinshi ngomba kubanza gushusha mu bintu ndakuza ububandi bwawe n'ubugegera bwawe ariko si ubuhe bubandi n'ubugegera ubu ngubu ugiye kuzana abandi bana bakiri bato nabwo ubwo ngubwo ubagire nk'ibyo wankoreye nta bindi ugiyemo mimi nta bindi bintu ngiyemo nanjye ikibazo cyawe cyansajije ndi kugeza nanjye kwisanisha n'abantu batoye reba nanjye ukuntu nambaye kugira nanjye ntabwo bishimishije ndakwinginze ubundi se wambara ute wowe ubundi ubwo burere mushaka kuma mwebwe mwararezwe ra ko mushaka kuma uburere ari wowe ari uriya mugore wawe mwese muri bamwe reka mubyeyi babyaye n'umwe nta kibazo burere reka musabe ijambo rimwe cyangwa ikintu kimwe bwa nyuma nkeneye ijambo ryawe rinyemerera byibuze amasaha atatu kuyamaye ubundi ibintu byose ndi gutegura birangiye nubona ntaje kukureba ngo basuze kuza basi ubu ngo hejuru ngo gitume basuze upakire na ko wari wazanye ivarisi uhituza sibyo ndakwinginze mpayo masaha y'atatu n'uwo ntaje kugufata mpayo amasaha abiri ngo ubane bwawe ubusoje ntabwo ari wowe ntege ku ntege ugutegeka nta kibazo basi genda rero mva mu maso ndagukunda mwana wanjye mwana wawe isoni genda se banga amasaha atatu basi mpaga amasaha abiri mva mu maso James ndamubwiye ngo ntahonge kandi wanyumvishije nta nubwo ndi bubisubiremo urabona igihe nahereye nk'inginga ubundi uzi ko iki cyaha bagihanira icyaha warabizi ko bagihanira ari cyangwa nimba ari inzongamubiri umva reka nkubwire ubu bugoryi n'ubucucu ntuzongere kubukina ndakwinginze utazatuma umbona James uranyumva neza umusobanurire iki ibintu by'inkwanga no kwamunga ngo mu rusengero mu biki niyo naba ndi ikigoryi ntabwo nabyizera mva muko niba waje kwiteresha inshinge hano muganga akaba yanze kukuvura soka hano utahe ubwo yabonye nyine udakwiriye kuryama mu buriri bw'abarwayi uyu wiwe ntubwira buri uyiwe ni igikeri ngende nyirurugo hano niyo mpamvu ndi kubikubwira nyirurugo wahehe inde wowe nde wowe nde umva reka mbabwire nawe nimba urimo kunywa nimba uri na nyirurugo nimba uri mushiki simbizi ntabwo mva muri uru rugo ntabwo ashobora kunkinisha urumva ntabwo wankinisha gutyo ngo ngenzoke
wese ahubwo uzuri gukinisha. Umva mbabarira winsakuriza uzuri gukinisha. Umva ndakwinginga winsakuriza. Umva mugore we, umva mwese niko mumeze. Reka urandebe se ngaruke none ugira mushyambire. Umva mubwira ngo ngaruke utarasoka kandi so nawe tumenye uwo ntahonje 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 urifuza guhangana. Umva sohoka wabwiye mushyiki wagasohoka wamubwiye kandi nanjye akuno gusiga wewe James sinzi wait and see uraje ibyo mukore umva madame se ndambara ugenda utasotse mu yego ntabwo nabwo. Ako James uruzura uruzura rabiri ambaye wabo kugira ngo ize kunukira imbere aha ngaha ngo ni sister wawe sister wawe ni kira kinyabupfura aza ubundi ni gute aza kanakingura atakomanze mu cyumba cyawe cyangwa babagore babagore ajya guhereza yabahamaga amva wihoraho induva njye nsohoka muri iyi nzu wanyumvishije ntabwo mva muri iyi nzu ntabwo nimba ari nawe bagore yazanye hakaba ari uwinjiye ntabwo nsohoka naze turaburyamanamo twese dukora icyo twifuza urandeba se iki ni gute ushutira imodoka waranyuze ukayiparika hariya ako yawe nigeze ngushitura amage nakubwiye wamamagariye iki nizanye ahangaha ntabwo wamamagaye naje utambwira naje utamamagaye uyu mikino yawe na sister wawe ni bwoko ki akanya gato arahe hihi umweye bagukira ibyo bifuza akandi sohoka muti naho njya nakubwiye ngo urambona uramenya magnet umenya jya mu buriri uryame cyangwa se ukore ibyo ushaka ariko noneho n'iyi nzu ntayasohokamo ndebe none icyo mumpora kandi ndumva nanarushye igihe navugiye mu nshakire nk'akaji ko kunywa shunumiriza akaji ko kunywa ndarushye pe ndananiwe nananiwe cyane ni gute ngewe wanyatsa waranyuze ntunzida ukashitura imodoka waranyuze ntuyatse ngewe nawe ibyo bintu tubiziranye ukimamagara mba mbizi ko ari ukuza njya mu gitanda ukora ibyo ukora rero nanirine naje niteguye kundeba oba se agiye haragiye nye hajya hinyuma hajya se ndabizi njye yambwira ibye hafite yagiye bagiriye bajya baragenda si mwari muri kumwe nyine aragiye se hari uwo ubona nyine niba utamusanze nyine aragiye hari ibindi nyine agiye na nimero ye igira ngo umuhamagare umubaze iyo agiye ubu njye nshinzwe kumenya aho cya kigabo cyawe kijya ibyo birandeba ntabwo se imikino murimo ni bwoko ki si siripurize kandi siyaguye kandi ufite siripurize ubwo ari mwiza ndetse kugenda nabwo n'indi siripurize aya kuko ni siripurize akubereyemo humura ariko uribuze kubibona ahubwo ufite siripurize ntibikubwize ntabwo se muri muye mikino nshuke mama ntabwo yuko ufite siripurize humura uraje uzibone n'izi zose ari siripurize reka n'izi zose uri kubona ni siripurize ku buryo se agenda atanasezeye nasi siripurize wowe ufite ukuntu uri kubimbaza nk'aho ngendi n'uwo muba wawe niga nuko mbasiganye hano muri salo aragiye simba asize ngo mugiye kuganira muganira iki nasi siripurize dugufitiye nyine turimo kuyitegura araje hakaba ari iyo siripurize igiye kuva mu ijoro aragaruka se wamba uri ukamubaza kuko ibyo birandeba niga nuko mbasiganye neza nabibaza nose niba unsiganya nawe njyambwira gahunda ze ibyo birandeba isi urukundo uranakwije ntiwahangayitse wabonye umugabo wawe wa kera wagufashe ku ngufu yambaye masike araje agufitiye siripurize ziragwira pe ziragwira kandi utarazibona ako urashyuha mana yanjye wa mugore nanjye natuje ndebe ibyo bintu muri kubigura natuza rero uze kubibona nigereze izo siripurize zanyu zituma abantu bagenda batanasezeye cyakoze byo biranyije kuko ndumiwe
kuvamo iyo nsanga utarambara ngo urebe ukuntu nkwa bene wanyu ariko ubundi urubyiruko rw'iminsi mwabaye mute urarebe igihe winginze inama y'imana ushaka kuyikoresha ibyaha nta soni mva muko cari wige ntabwo ari hano ariho baza kwizimiriza iyo bakwiye kwakira ahandi nta soni umva ariko shereka nkubwire iyo wifata ugafata iyo konake yawe ukayinjiza muri iyi modoka wallahi nari kukumena esanse nkagutwika wumva kandi nta mikino urabizi imana iragutabaye iyo satani agushukaho gato ukareba ibikubaho mva shu haguruka utahe haguruka mva nawe mva winye cyangwa nzima excuse me haguruka ugende James turebe ibi bikoze I promise ko nzakwishyura none njye no kwishyura nzagukunda mva nawe urabona ibyo kamere soka genda ujye gushaka kandi uzizi umva hano na umva uko winjiye muri uru rugo uko winjiye muri uru rugo nawe wazo oya genda ujye gushaka kandi uzizi ubundi ubushinzi bw'iminsi mana wanjye gusa nari kumutwika nkamutwika yumva nta soni kwirirwa buza kwirirwa busenya ingo z'abandi gusa ubundi ni wowe ubitera byose nta wundi gusa ariko nasha umva mubwize ukuri shuri wanjye nari kugutwika nkagutwika ureba unumva imana iragutabaye nicyo nakubwira nta kindi Mia. Yes. Nizere ko uri inshuro utampamagariye kuza kwicara mu tumwe kuko ibi ntabwo ko wanjye bihari hari n'ibirenze bintu hari ikindi gishya ya kimwe guhamagara nyine natekereje nsanganya ni amanota sora nzi rero hari apartment yizewe hari secret nzaga njyana na boyfriend wanjye wow that's nice none se kuki uvunika hari se tukajya hano muri hotel iteke ko hari mu mashambure meza bien préparé bien fait kuki utumva ko twajya aha ngaha tukaba kugira ngo tujye muri apartement wenda njye hano muri hotel iteke ntabwo mukunda kubera iki kuko iyo ndi kumwe n'umuhungu nyine ndishimye ndamuninga cyane uragona oya nyine iyo nishimye ndasakuza cyane so rero dushobora kuba duhari abantu bakibaza ikibaye bakaza ku muryango ibaze rero haramutse harimo dada cyangwa mami bakambona cyangwa se n'umugore we akaba yakubona bishobora kumviramo ko iwacu wanyiruka cyangwa se nawe ukagirana n'ikibazo n'umugore wawe niyo mpamvu rero natekereje rero twazajya muri apartment ndumva aribyo byaba byiza kurushaho ariko miya yes ariko umukobwa uzi ubwenge uhungutse nk'ubu uti kare kose niko uhungutse nk'ubu uti okay that's very nice ndabyemeye aho hantu se nahagana ya apartment irahagana ari kicukiro so hari abantu barimo rero nibavamo nyine ndumva naza kubwira ko tuza nyine tukahabonanira miya aho hantu hahize neza cyane ndongeye nakubajije miya aho hantu Do you trust the
place? Of course. That's why you get to say jinde. Kwera ko nyine ngikora kugira ngo nshaka ko ari umuntu watwumva. Kuko ndakubwiye ko numeze. Cyase watubona. Ntabwo nyine ndahizeye pe. Trust me. Okay. Tuzareba. Profe, ko mbona urimo ntekereza nyinshi. Umurega nzagushimiza. Dore. Bizaba birenze. Nana ndimo mbitekerezaho. Urakoze avuga karonda akishyura. Batuzana kandi. Serveur? Serveur? Ariko reka nkubwire. Ndashaka kuguca buburaya. Zira za matena zose ziza hano. Haziguca. Kareba uburyo njye nikorera mu tuntu twanjye nta mikino mfite. Bandeba ikisa. Byaba njye mba nkukinisha. Ugira ikihe kibazo mu mutwe wundi? Njye ngira ikihe kibazo? Ahubwo wowe ufite ikihe kibazo ko we mbona cyane kurenze mfite kukuvuza. Ubu nk'ibintu uba ukoze uba ubibonye? Hehehe, biriya ntibiki ubonye. Ngaho si iyo wibeshye ukareba ibyo nkukorera. Iyo wibeshye ukayishyiramo ukareba ko ntayica. Cyabona njye hano mfite imikino. Hari imikino mbana? Ngiye muri salon mvuge. Gusa ujye ungabanya ubwo bugoryi bwawe. Ubwoge ugabanya ubwo bucucu. Amasoni. Wakusura ndebe iki? Ari kureba ibyo mukorera sha. Ugize Imana. Ikibazo? It's okay. Okay. Hanyuma nashaka kubaza. James. Byasaba iki ngo umugore wanjye umurongore mu bantu? Uvuze? Byasaba iki ngo usabire umurongore w'umugore wawe mu bantu? Yewe ndongore umugore wawe? Cyane. Byasaba iki?